Muhamagaye mu ijuru, muravugana na Marayika Gaburiyeli, turavugana nande? Muravugana na Didier Mbashimira Imana. Aha. Nari mfite ikibazo cy'ubukene n'indwara yananiranye, abaganga bose yarabananiye. Yego. Hari umuntu wambwiye ngo igisubizo cya nyuma ngo ni uko nahamagara Yesu, akaba ariwe ubimfashamo. Rero Yesu rero ntabwo bamubonera kuri telefone nk'uku nguku. Turagutumaho marayika ushinzwe indwara arakugeraho mu minsi mike agufashe. Naho Yesu we ntabwo bamubonera kuri telefone, biragusaba gupfukama ugasenga. Kare barambwiye ngo ni Yesu ngo uzabinyemurira wenyine. Yego, Yesu ntabwo bamubonera kuri telefone. Yesu bamubona gute? Yesu biragusaba gupfukama ugasenga. Ugasenga umwitaba, umwiyambaza, nawe azakugeraho mu minsi mike. Hari ikindi kibazo ufite? Nta kindi kibazo mfite, sawa, murakoze. Yego.